Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi ni umunsi wa kane isengesho ry'iminsi 9 twatangiye ryo gushimira Imana twitegura gusohoka mu mwaka wa 2023 twinjira mu mwaka wa 2024. Iyi noveni rero dushaka kuzayikoresha no ku yindi myaka, ariko uyu mwaka twayiyobowemo n'uyu mwaka w'ibihumbi 2023 nyine. Bitavuze ko nibiba muri 2026 cyangwa na 7 cyangwa muri 2030 iyi noveni zaba yarataye agaciro. Oya, bizakomeza kugira agaciro kuko nta sengesho risaza. Tuzakomeza rero kuyikoresha mu bihe byo gusoza umwaka dushimira Imana ibyo yadukoreye. Uyu munsi rero tugiye gushima Imana yadukijije ibibembe ikadukura mu kato. Twarababembe, twari twarahawe akato, twari twaraciriweho iteka, ariko Imana yaraturengeye nk'uko Yesu Kristo yaratwibutse atuvana muri ako kato adukijije ibibembe. Nashimwe, nahabwe ikuzo n'icyubahiro, n'ukuri nashimwe. Muvandimwe mwiza, ibuka aho yagukijije ibibembe. Ibibembe ni ya ndwara yatumaga abandi bakureba nk'ikimbwa ihazi, cyangwa se ya ndwara iyo ari yo yose yari yaraguhejeje hasi, cyangwa se yarahejeje umuvandimwe wawe hasi. Ibyo bibembe rero ni iki kintu icyo ari cyo cyose kigutera icyangiro ku bantu, ni icyo kintu uzi icyo ari cyo cyose kikubera ikigeragezo gituma abantu bagufataho ijambo, mbese kuba mu kato nuko kunuhangayika abantu bose bakagushiraho. Ibyo bihe twabibayemo ariko Imana yabidukuyemo, nisingizwe iteka. Tekereza ku kanya wabaye mu bubembe, utekereza ku kanya wabaye mu kato, maze ushimira Imana yagukuye muri ako gahinda. Vandimwe mwiza, Yesu yakijije abantu bari mu kato, abari bari mu buhumyi yarabahumuye, abari bari kure yabigije hino, mbese yakuvanye aho abandi bakufatagaho ijambo. Ni henshi muri Bibiliya tubona Yesu yakijije ababembe. Ibibembe byawe rero muvandimwe byari byaratumye abantu bagufataho ijambo, ariko Yesu Kristo yarabigukijije. Nashimirwe, nahabwe ikuzo n'icyubahiro. Nanjye ndagufasha kumushima kuko hari aho yadukuye, hari akayubi twari turimo, hari akazitiro twari turimo, ariko yadusohoyemo arongera duha ijambo mu bantu, ubu turi bazima. Tumushimire we wadukuye mu bubembe, tumushimire we wadukuye mu kato, ndetse tumushimire. Buri wese akomeza azirikane ububi bw'ibibembe n'ububi bwo kwamaganwa no guhabwa kato. Mbese turebe nko mu bihe bya COVID-19 ukuntu byari bimeze, byageze ubwo misa zihagarara, byageze ubwo umubyeyi warwaye COVID atabasha kwiyonkereza umwana. Ibyo bihe rero byatweretse ko ibibembe byo byari bibi kurusha COVID, cyane cyane ko bitagiraga n'umuti ubivura.
mwami mwiza rero yakijije abantu bibembe nawe yaragukijije bibembe byawe cyabindi byari birimo kubabara no kwigunga no guhangayika ubu ngubu byibuze uragenda ntacyasha kikuriho dushimo mwami wadukijije icyapa n'icyasha cy'amadeni cy'ibyaha binyuranye mbese akabidukuraho tukaba tugenda twemye nashimirwe nahabwe ikuzo n'icyubahiro aragahora singizwa ubu n'iteka ryose amina. Isengesho ryo gushimira Imana ibyize kugirira ndagushimiye dawe kuko ibyo byose wabihishe abakomeye n'abanyabwenge ukabishyurira abaciye bugufi ndagushimiye dawe nyir'ubutagatifu muremye n'umugenga wa byose ibiboneka n'ibitaboneka abamarayika mu ijuru barakuramya n'abatagatifu mu bwami baragusingiza utambutse ku rubwenge bwacu nyamara ni wowe turi hafi ukaduhumuriza ukanatwizeza uri umubyeyi dukunda byimazeyo kugeza naho duha umwana wawe w'ikinege ngo atubere umukiza n'umushumba utatuzimiza Roho Mutagatifu ubakomokaho ni utumurikira agasusurutsa imitima yacu tugakunda tukakurangamira wowe Imana y'ukuri Imana ikwiye kuratwa no gukundwa Imana ikwiye gusingizwa no gushimirwa singirizwa kwa dutoye mbere y'igihe ngo uzatugabira ubugingo bw'iteka singizwa ko wumva amasengesho yacu ukaduha n'ibidukiza byose singirizwa ubugwaneza bwawe n'impuhwe uwo rutugirira twakwitura iki uhoraho ibyiza byose dukesha ubuntu bwawe dufatanyije amajwi yacu n'ay'abamarayika tuvuga tuti uri nyir'ubutagatifu Imana y'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe habwe impundu mu ijuru amina alleluya. Imana data na mwana na Roho Mutagatifu amina. Rozari muririmbe, rozari urate, uratira abatakuzi, rozari
nemera imana data ushobora byose wari mu ijoro n'isi nemera n'umwana w'ikine Yesu Kristo umwami wacu wasamye kubwariho mutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya akababara ku ngoma ya Pontiyo Pilato akabambwa ku musaraba agapfa agahambwa akamanukira mu irimbi ku munsi wa gatatu akazuka akajya mu ijuru akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose niho azavaje gucira imanza abazima n'abapfuye nemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika Ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu nuko abanyabyaha babikizwa nuko abantu bazazuka bakazabaho iteka amina. Dawidi mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. Mubyeyi mutagatifu w'Imana turaguhungiraho ngo turengere ntusubize inyuma amaganya tukuganyira mu bukene bwacu maze amakuba duhoramo yadukize mu bikira usanga mu cyubahiro ukwiye gusingizwa amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubahwe n'ubu n'iteka ryose amina. Gaburiyeli mutagatifu abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana dusaba inyuma yo koroshya. Mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinde umuriro w'iteka igarura roho z'abantu bose kandi ziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire aho ziri muri purgatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'umuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye yarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina.
ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nihuba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi ziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose ibukiro rya kabiri Bikira Mariya ajya gusuhuza Elizabeti mutagatifu dusaba inema yo gukundana mubyeyi w'Imana n'uwacu bimusingiza Imana mu kigwi cyacu dawe mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ni muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nihubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi ziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina ibukiro rya gatatu mu mibukiro yo kwishima Yezu Kristo avukira i Betelehemu dusaba inema yo kutita ku by'isi mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu
Dawe uri mwijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana yagize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina niwubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niwubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarura roho z'abantu bose kandi ziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze babare roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina iyibukiro rya kane mu mibukiro yo kwishima Yezu Kristo aturwa Imana mu hekaru dusabe inama yo kumvira abadutegeka mubyeyi w'Imana n'uwacu nimusingize Imana mu kigo cyacu Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize isabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina
dakura mutamariya wose ne muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira kabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena dakura mutamariya wose ne muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira kabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Nibuba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nibubawe n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi ziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose ibukiro rya gatanu mu mibukiro yo kwishima Bikira Mariya abona Yezu yigishiriza mu hekaru dusaba inama yo guteganyira kwigisha abantu mubyeyi w'Imana n'uwacu bene usingiza Imana mu kigo cyacu zawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure duhe none tubabarira icumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wishimye muwana n'Imana wayebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana abyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragize usabira kw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira
amina niho baho imana data na mwana na roho mutagatifu nkuko bisanzwe iteka niho baho n'ubu n'iteka ryose amina yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igaruriraho z'abantu bose kandi ziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabareho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina iyo tugusaba mawe tuba tuzirikana umubyeyi bwawe wuzuye urukundo impuhwe n'ubwuzu iyibukiro rya mbere mu mibukiro y'urumuri yezu kristo abatirizwa muri yorodani dusaba imirimo gukomera ku masezerano y'abatisimu mubyeyi w'imana n'uwacu bidusingiza imana mu kigo cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure uduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshye ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wayoboje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wayoboje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje ntimubarana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina niho baho imana data n'umwana na roho mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niho baho n'ubu n'iteka ryose amina yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igaruriraho z'abantu bose kandi ziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabareho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina iyibukiro rya kabiri mu mibukiro y'urumuri yezu kristo agaragaza ububasha bwe mu bukwe bw'i Kana dusaba imirimo kubaho mu budahemuka mubyeyi w'imana n'uwacu ngwino usingize imana mu kigo cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru
ifunguro dutungure duhe none tubabarira icumuro byacu nkuko natwe tubabarira baducumiyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubaho n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarura roho z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane bite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose iyibukiro rya gatatu mu mibukiro y'urumuri Yezu Kristo atangaza ingoma y'Imana dusaba inema kugarukira Imana mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumiyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina
dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina yubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka niwubahwe n'ubu n'iteka byose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire hose abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze babareho ziri muri purugatori nk'izo abanyabyaha b'isi yose amina ibibukiro rya kane mu mibukiro y'urumuri Yezu Kristu yihindura ukundi dusabe inama kumurangamira no kumwumvira mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutungure iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dakura mutamariya uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nihubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu
nkuko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubona iteka ryose amina Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane bite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori nk'iz'abanyabyaha b'isi yose amina Ibukiro rya gatanu imibukiro y'urumuri Yesu Kristo ari mu Ukaristiya dusaba inyuma kumuhabwa neza mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduteganye mu bitwoshya ahubwo dukize icyago ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nimuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye usingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubona iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose nakwirukiye ndemerewe nduhijwe n'isi maze urampumuriza unyemerera yuko ugize uwawe bwite Mariya mubyeyi ugaba inema you
Runcho Yesu mwiza babarira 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 abanyabyaha Yesu ibikiro bya mbere mu mibikiro y'ishavu Yesu Kristo sambira mu murimo wa Getsemani dusaba imimo yo kwanga ibyaha Mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Dakura Mutamariya wuje n'imubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Nyubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nyubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire aho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina Ibukiro rya kabiri mu mibukiro y'ishavu Yesu Kristo bamukubita dusaba imimo kutararikira ingeso mbi ingeso mbi z'abantu zari Thank you.
yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire bose iri muri purgatori iz'abanyabyaha b'isi yose dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwose ahubwo dukize icyago amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakurira mutamariya wuje ne muhorana n'imana wahebuje abagore bose umugisha nawe ko umwana wabyaye arasingizwa mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina niwubahwe imana data na mwana na roho mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niwubahwe n'ubu n'iteka ryose amina yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose iyibukiro rya gatatu mu mibukiro y'ishavu yezu kristo atamirizwa ikizingo cy'amahwa dusabe nimba kutinubira ibyago mubyeyi w'imana n'uwacu ngwino usingize imana mu kigo cyacu nimundebe z'umutwe
Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinde umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane ndetse ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ry'ubahe ingoma yawe yegere hose ishaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshye ahubwo dukize icyago amina ndakorera Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinde umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose iyibukiro rya kane mu myibukiro y'ishavu Yezu Kristo ahiye ku musaraba dusaba inema yo kwemera icyo Imana idutegeka mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigwi cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ry'ubahe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshye ahubwo dukize icyago amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakora Musamariya wuje inemuhorana n'imana wayibuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina
ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasindizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Niwubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niwubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka, igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Amina. Ibukiro rya gatanu mu mibukiro y'ishavu. Yezu Kristo apfira ku musaraba, dusabe inema yo gukunda Yezu na Mariya. Watugize ihanga rya cyane, ubwo witanze utizigamye, wemera gukubitwa izo nkoni, wemera zoye ku musaraba, no gupfurwa agashinyaguro. Uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutunga riduhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakura musamariya uje ne muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana
Ora io ti stavo dicendo che amina. Da cura Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wa byera singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Da cura Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wa byera singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Como saraba nibwo wavuze uti dawe birujujwe umuharo ya uracho ubwo nibwo isi yamenye kuri umwana w'Imana koko ibukiro rya mbere mu mibukiro y'urumuri Yesu Kristo azuka dusaba inema gutunganira Imana mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ujene muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina.
nihuba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nihubawe n'ubona iteka ryose amina. Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Ibukiro rya kabiri mu mibukiro y'ikuzo. Yezu Kristo asubira mu ijuru dusaba inema yo kwifuza kuzajya mu ijuru. Twaremewe kuzajya mu ijuru niho twese tuzishima iteka. Zaba uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ndakuramutsa Mariya wuje nimuharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubahwe n'ubona iteka ryose amina. Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Ibukiro rya gatatu mu mibukiro y'ikuzo. Roho Mutagatifu amanukira mu mitima y'intumwa dusaba inema yo gukomera mu by'Imana. Mubyeyi w'Imana n'uwacu binusingize Imana mu kigo cyacu. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina.
Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana wa jidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana wa jidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana wa jidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana wa jidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana wa jidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana wa jidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu ngana abdia irasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Nihubaho imana data na mwana na roho mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nihubahwe nubu n'iteka ryose Amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire aho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose Ibukiro rya kane mu mibukiro y'ikuzo Bikira Mariya apfa akajyanwa mu ijuru dusaba inema yo gupfa neza Waratanze nka rubanda maze ujyanwa mu ijuru uhasanga umwana uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntiduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago ndakura mutamaria ujine muharana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na yezu umwana wabyaye arasingizwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu umwana wabyaye arasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu umwana wabyaye arasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina Ndakura mutamaria ujine muharana ni imana wa hebu jabagore hose mjisha na yezu umwana wabyaye arasingi kwa Maria mutagatifu mbjehi wa imana urajidu sabira tukawanya dia kuru univye tuza apira Amina
ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarure roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabare roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose iyibukiro rya gatanu mu mibukiro y'ikuzo Bikira Mariya yimakazwa mu ijuru dusaba inama yo kumwizera mubyeyi w'Imana n'uwacu ngwino usingize Imana mu kigo cyacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunguye duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bibi twose ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uragize usabira twabanyabyaha kuko ubu nigiye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana
uragidusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wujire murana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha neza umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragidusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Bikira Mariya nyir'impuhwe wibuke ko ntawe wigeze kumva ko washubije nyuma waje aguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarariro ko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntiwirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho amina Bikira Mariya utarasama mu cyaha uragiye dusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya utarasama mu cyaha uragiye dusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya utarasama mu cyaha uragiye dusabira twese abaguhungiyeho Mwamikazi bakiriho udusabire mubyeyi utabara abakristu udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina